Yami. Makuru. Email. Yesu banje. Ese muto kuwa paganye. Shamana. Mvuye gumatera. Bige mvuye matera. Twaharaye. Naraye matera. Muto bigera utitabira matera nayo. Wahora niki? Ejo navuka mfite umunaniro umva umereye nabi. Muto kuva ryari umunaniro. Twese uyeba ko dukora. Kuva ryari umunaniro ukubuza kuza gusenga. Ari no kuri ejo nari nananiwe pe. Noneho ndirambika nyine muze kwita nyine mbona ukuntu njukana. Reka mwe ngende. Shituse bukeye. Hey, ni satani. Wa mukobwa wasubiye inyuma reka mwe mutugoze kwisuzuma wisubire. Kuko niba satani asigaye agusinziriza tukubagiza gusenga. Nasubiye inyuma pe ariko nyine kuko nari mfite umugambi ahubwo icyawishe nyine mbona nasinziye ngendera ko ntabwo wa mukobwa umenye ko iyo twageze nyine iyo umukobwa ageze muri bino bihe by'ubukwe sheri uba ugomba kwicara ugasenga ugahamagara iyo mu ijuru umva ukayihamagara ukayibwira ibyawe byose bibira bintu n'ibintu bitoroshye kubukwe butoroshye ntabwo babworoshye none ahubwo reka nyine twasenze umva twagize ibihe byiza twasirimbye noneho wa mupasiteri wahandi ko ku rusengero rwo ku Kabaya wa mupasiteri nyine wuzura umwuka uvuga namuciye yari yaje yesu twagize ibi biryoshye byiza wabisubiza inyuma shose ko nahombye noneho twasirimbye yo ndaje ndavuga cyo zamana ushimwe pe iyo nza gusiba n'amateraniro y'iri joro nari kubaba ahubwo reka mubwire nyine twageze twasenze nakubwiye nyine byabaye byiza twaririmbye twasirimbye twavuze imana abihana barihana abandi imana irababwira ukumva n'umanyere twagize ibihe byiza ahubwo ndyamye nagiye kubona mbona uri ahantu hameze nko mu gashyamba uri kurira ufite agahinda njyewe ndirase cyane ubabaye noneho ndavuga se noneho mbaze imana uriya muntu arimo arasenga nyine nanjye ukurota ariko ntabwo ari ibintu mweretse basi uriya muntu arimo arasenga ndabizi nawe ubona rimwe yami ubona rimwe ni rimwe wasanga nawe imana buriya hari ntabwo banza wumve ukumva noneho ngo ngiye kubona ngo mbona ngo hirya yawe urumva ko nyine byari mu nzozi ngo hari umukobwa wasaga nk'aho ari inshuti yawe mpita nkangutse ndongera ndasinziriye ya mashusho atagaruka nabonaga umukobwa ngo yari inshuti yawe pe nkurikije nyine uko nabonaga mu nzozi ngo yari inshuti yawe ariko ngo yakwibye umwenda wo mu imbere nabonaga nyine asa nk'umuntu urimo urakwiba umwenda wo mu imbere umuntu urimo wakubitira agatoki ku kandi nyine kandi ni inshuti yawe yame kandi wahinduye inshuti nanjye ndavugisha ibintu nanjye guhamagara ngo yame muto wahinduye inshuti vugisha ukuri wahinduye inshuti ntabwo kigira inshuti zisenga ntabwo kigira inshuti zizera imana wabaye iki uravuze ngo umwenda w'imbere yanjye ngo umuntu yawibye nabibonye ntabwo mvuze ko mbizi neza ko bawibye gusa nabibonye ahubwo buriya hari ikintu imana ishatse kuvuga imana ishatse kuvuga ngo witondere inshuti zawe ugendana nazo wongere nyine wicare wisuzume wongere nyine ugaruke imbere y'Uwiteka Uwiteka ajya abasha kukwereka nyine buri kintu cyose urabizi ko iyo watanye ukajya kure y'Imana nyine ntabwo Imana wenda yaguta ariko irabanza ikakwihorera ikaguhereza isomo ukabanza ukiga rero mba nimba yabinyeretse nuko ni inshuti yawe kandi urabizi ndagukunda wifuriza ibyiza rero muto mbabarira wongeye wicare usenge nyine uhamagare yo mu ijoro nawe ndaza kugufasha sibyo yamyumba barira nsenge fasha basi nanjye ubu buhenebere basi wenda bube bumvuyeho gatoya nese nudasenga urabona biragenda uti subize ko nyangira umwuka wo gufuha jya umbabarira sibyo umva reka mbwireka naye njye kuryama kugira nimugora nze kubona uko njya mu kazi ariko nyine basi ku cyumweru uzaza gusenga amateraniro ya mbere wenda ndebe ko yari nta nubwo heruka no mwenda w'imbere wo ese wenda kubwiye ngo nabirose nkubwiye ko bawibye yuko birankura ubwo nyine uzi impamvu yami tuzavuga no cyumweru gitaha tuzajya ku cyumweru gitaha kandi tuvuye amateraniro yo kwa gatanu mushiro ejo ni ku cyumweru ngo none ngo uzaza gusenga muto ejo ku cyumweru uzajya gusenga kandi amateraniro ya mbere
basi nubwo tutakiza muri korari basi uzaye ukuntu tusigaye turi ndagerageza shiri uragera oya ndabikora ni ukuri ndabikora kuko ibintu birakabije shabayi sawa sawa rero rero hawa nyine biba byambangamiye uzi kuba umuntu muri inshuti Cedric batwara inshuti mukunda kandi nyaka pasi nyine hakaraga gakobwa bikawanika mutoni nambwiye ko ari uriya mukobwa nabonye uriya muhungu nabonye uri kumwe na Mutoni ntibasohotse ubwogari ndamukunda umva ndamukunda ariko nyine urabona Mutoni ni inshuti yanjye rero umuntu nkoyanye sona ko yamukora naho ko yakibura ubwenge ko n'Imana yavuze ngo nubura ubwenge izakureka none se nkuri iki nyiri katankunda njye ntabwo uriya muhungu nkunda nitundira ngo nyine Mutoni ntabwo nkunda ndakeka nimero uriya muhungu ukizifite nimero mbona asivuye n'amafoto umukobwa nakagutwara umugabo sheri ariko ngo afite n'ubukwe afite ubukwe shaka akira ahubwo birashyushye ikintu tugiye gukora uriya mukobwa ari muri inshuti cyane shaka turi inshuti pe ngera mbe bituri inshuti muri Mutoni ako ntabwo ari inshuti yanjye cyane birenze ku buryo njye ntabwo yantwara umugabo ari kandi ajya kumbuza se mbona inshuti gute nyine twarahuye ntabwo turi inshuti birenze bya danje hose n'ibintu biraho nyine nuko wahura n'umuntu mukamenyana ugatunga nimero ye gutyo afata ari umugabo nzi utanga umuti ubiki nanjye njye koga ako wajya ko avuga utyo abasha nawe rero nkuko Mutoni amenya bimbwira uri inshuti ujya mu barozi wowe si ushaka umugabo ujya kuroga ukikamubwira ku munsi uwo ntabwo umuti ntabwo uzamuroga ngo umushyire mu cyo kunywa biriya ukuntu uzawumubuhira bicaye kwa kundi baba bicaye mu ishagati azahita se weho nzakubwira ukuntu uzawukoresha umuroge ahita yibagirwa burundu uriya mugabo ahita aba uwawe niyo yanasakirwa ku muhanda se byari ikibazo none se uwo mugabo ni umupfumu wowe ibyo bindekeye nzakuzana umuti mubwire ukuntu ukoresha kandi agakobwa tukaroge umva umuti uzawunzanira nzawukuzana nzawaka ariko mubwire ndende nyuzana ibiceri ngende nkukuzanire si ushaka umugabo shari hano nta muntu uri kutwumva izina nose sinyikana imyenda oya sinine njya mu rugo rwe uzagende uzane ikariso tuyimaze iki ntuzayizane wenshi noneho nimba ugenda kuyisanza mu cyumba cyiwe tuzagenda tuyijyane tuyishyire umuntu agira ibyo ayikorera noneho ntabwo bitinze ese hawa we ko nta sheri njya mbona ufite kuki ngira njye kuroga we ko utaroze ngo umubone nanjye mfite umusore nshaka nahengamiye ariko ntabwo umukobwa yantwara umugabo Imana yavuze ati nubura ubwenge nzakurera we nta musore ufite ukunda nta musore mfite ngiye ndi gukunda muri iyi minsi ariko umva nta musore uriya nabonye mwiza ku mafoto ariko Imana yaba ari kukurishaga yego umusore Imana yamuremye itarananirwa kabisa ari romance uriya niwe wawe sheri uriya niwe wawe nta nubwo bajyanye nuko agakobwa kameze kumwe kagufi noneho kameze ukuntu kameze guta afite agasoye n'agapfunsi k'ubwinshi none akunda ibintu byo gusenga bya bintu noneho ahora asenga umva ngaho mu butayu ngaho mu ki icyo ni ugusenga ariko kari kagumiwe ko none igitangaje ni ukuntu uriya mutipe amuha keya pe zihagije ariko kuko kaba kameze ngo ngiye gusenga uriya musore tugomba kumwereka ko yayobye uriya niwe wawe wowe iyo diro mubwiye umusore agahita aguhamagarira ngo mwongere mumere gutya agutwara akora ubukwe kareka ntabwo yabukora ubundi ni we inshuti nari narabuze ni we inshuti yanjye abandi barabeshya reka nzereka ni narabuze inshuti abantu bakumbuza kandi ugira ibitekerezo bizima ushaka kugira ibitekerezo byubaka ubu ngiye kukwizirikaho kuko ni wowe uzageza ahubwo duhaguruka ahangaha nari nagiye duhaguruke tugende tube sewe kuri kwihuta none se ubu ndagiye nshaka ko tugumana tukaganira kuri kariya gakobwa mana noneho nkanga kubi iyo turi kumwe kariya umva turaza gukora ibyo tubakorera
ako kanya karasara kahita twirukanye imihanda yose ngo karagira ute karasara wese ushaka umugabo arawe wawe cyane ntabwo ushaka kumusaza ariko nawe rero urimo kuvanga ibintu hano njye nshaka umuhungu sinkeneye ko mukobwa asara ntacyo nzabwira uwo mugabo azashaka umutumwiragira utuma umukobwa uriya muhungu yibagira yanga kabaye agakobwa kameze fuso kukagira mu mararo gahora mu mama sha umva nyine umva nkubwire we inkuru yanciye umugongo ku rusengero nyine urumva nagiye gusenga hari umumasengesho waje arangije arambwira ngo nsenge cyane afite urugamba imbere yanjye ngo hari umuntu ushaka kwica ubukwe bwanjye shaka nakubeshye naratitiye nibaza iyo nshuti yanjye ishaka kwangiza ubukwe bwanjye kandi urabizi nta nshuti nyinshi ngira ni wowe cyane unyegereye abandi nyine abari abantu kwa kundi mwigana abantu muziranye ariko nibaza ise ndakwica ubukwe bwanjye we ndamutekereza ndamubura pe ariko yambwiye ngo bisengere ariko wanivuze ko abanyamasengesho yagiye bibeshya uganura ibinyoma subizi se cyose nkurikije umwanya twarimo n'ukuntu icyo gihe Imana ari kutuganiza nkubwire ntabwo cyaba ari ikinyoma ahubwo nkwiriye gusenga cyane kuko ntawamenya noneho rero kamubwira ikintu ndi kubusaba nk'inshuti yanjye wakwigura ugafasha tugafatanya amasengesho y'iminsi 3 tutarya nyine tuzaba tugiye ku mugoroba se utarera imwe wabikira abona utabyibushye tukajya nimugoroba yewe ujya ugabanya inda yawe aho waririye wungutse iki njye nabandi gusengera iki uri gusengera iki ntabwo ndi inshuti yawe ntabwo ndifite ubukwe nanjye ushobora gusengera Cedric nako nshobora gusengera nde ni umugabo wawe uko bwawe ukagenda nibwo utangiye kuvugishwa ukavuga ngo ugasengera Cedric se uzasengere ngabona iwe wawe ndekera Cedric utangiye kuvugishwa ukavuga Cedric wanjye Cedric wawe nyine ese kuki mbona ngabo umwirengagiza we ngabo ubona ari umusore mubi tuberanye we ngabo se niwe mbona ndese ngabo ntabwo ngiye ngenda sabwe sheri ntabwo ngiye nkiri muri icyo cyicira akoze ko ujya ubyibagirwa nta kibazo cyo gusengera ku bwawe igusha none se kababazi ibintu bazakwambara akibahe narashatse neko kugura amarembo nta cyuzambera fille d'honneur gusa none se nyine ko sha nyine urumva nta bantu kwizera pe hahite urumva kuko abantu basigaye baruka sibyo ukagira n'ababandi kandi urumva nkanjye urumva ukuntu ntabizi urumva mfite n'ibyo bigeragezo by'umuntu ntazi ushaka kungirira nabi anytime bazakuruka ntawamenya ahubwo umuntu nizeye napfa kwizera dusenga nabyo ni nyine miru ya nyine sumuzi se dusengana ende yami yewe ariko nafite izina risirimutse mana ngomba kwizera pe aho umuntu nagerageza kwizera ninde mwe musengana uwo yami nabyo ubuze nzapfa kwizera nkavuga ati ikiyaba cyose niwe nzakibaza abarokore muramenya ashaka uramukobwa arasenga urazabona umugabo abantu basenga ntabwo babona abagabo ariko wowe upfa ari kino gusenga njye se namubonye ntasenga Cedric angira ubona hari cyamwaye ahubwo niba ushaka umugabo nkubwire niba udashaka uriya ngabo wawe uhora wegezayo ubure kuza mu rusengero dore dufite abasore benshi sinzi uko umeze gakeya none se wemeye kumfasha amasengesho cyane bimwe byawe akamubwira sibyo ikintu cya mbere ukwiye kumenya uriya munyamasengesho wawe nta ribazo akwakomeza nabyemera kibazo ariko ese nandi kukugisha inama banza umbwisha ntabwo nandi kukugisha inama nari kumenyesha sawa kanigenze sawa rero ubwo nushaka kuzamfasha amasengesho nyine bayagufasha amasengesho mwiriwe yesu mbese aho wicaye se birakureba mbese ubwo nubwo inzoka zikora wari wabuze ahantu ujya gutora ntizazi ntagaragara ko byiza gucura amashyamba
ese ko numva bikubabaje bikureba y'iki nyine kuba niciye mu kanwa karicaye tuganire n'undi nta kintu afite cyo gukora ugiye kumbwira bya bintu byawe byo gusenga nanga ahubwo se ibyo ugiye kumbwira tuvugishe ukuri sibyo ko nabonye uziranye na mutoni ko muziranye ubu gusenga bigutwaye iki umutoni nasenga nabonye umugabo ntafite ubwo ntagiye gukora ubukwe bwiza imana ikamugirira neza dona afite ubukwe afite ubukwe nyine nabyuzi cyane ubwo wenda niyagutumiye kubera wenda ni murari inshuti cyane ahubwo se reka nkubwire wese igihe wasengeye ko nta mugabo wabonye koko mana erega umugabo azira iki sibyo kandi ubwo wasanga mu masengesho yanjye no mu byifuzo byanjye umugabo aba atari byo ubwo wasanga abandi gusengera ibindi byifuzo umugabo igihe kizagera mubone umugabo si uw'abandi yatwaye umugabo se wanjye mutoni atwaye umugabo w'abandi ndetse Karine. Cedric yari wandi Karine. hey inde aboneze kuri gukina vuga ibyabikuzanye ibyo ubundi ntabwo nabimubwira ngo aha eshanu wenda uri muri joking washyushye Karine iriya nshuti ya mutoni se uriya mbona bari kumwe umunsi kundi ntabwo ari ngombwa ko nakubwira ibyo bintu vuga ibikuzanye cyakoze nta nubwo byanungura da umva nyine nkubwira wakwihangana hawa kubizi ko ino mihanda njye nayo twaratarasanyije ijoro n'amanywa tunywa inzoga tugira ibyo tubonye byose sibyo nta muntu n'umwe utatuvuga narahindutse hawa nabaye umwana mwiza witonda kandi nubwo ntabwo nyine nataye agasura keza ndasukisha ngakoresha inzara ariko ntibimbuza no kujya imbere y'Imana ubwo rero ugiye mu bintu byo gusenga vuba nta n'ukwezi urabimaramo uhise wumva ugiye kubwiriza na hawanga ageza gusenga imihanda ejo ntitwaranaga amajoro twararanaga amapati ibiki byose urabyibagiwe icyumweru utaranamara no gusenga utangiye kumbwira se mbere ko utabimbwiraga mba nyine mubwire imbere twese twari bamwe akubwira noneho kugira ngo ubyemere urazi ko abantu bambaza se hawa si inshuti ye nkavuga ngo kubera iki urazi ko ibintu twabagamo mbona nyine ubu ngubu wowe uri kubibamo mbona ibintu y'isoni ndavuga nkashimira Imana batikoze amana we wanyweye hari ahantu ndagushimiye nyine nkashimira Imana mu buryo bwose wakwihangana n'ubundi nta muntu uzakubuza gusuka nta muntu uzakubuza gukoresha inzara nta kintu na kimwe bazakubuza basi ujye usenge amateraniro ya kabiri ntabwo ibintu byo gusenga nanjye numvise umbwira ngo abonye umugabo kuko ngo ari yasenze nanjye dushaka ko nzajya impamvu ikubwira wani noneho kubona asa nawe wajya ntagira isura ni mugufiya uriya wamukundiye iki umbwije ukuri hoya mbwira uwakundiye iki kariya gakobwa wagira ngo ni kuze mu mutwe gafite ubwenge buke babarira umbwize ukuri reka duhure tubiganire neza uhura nande uhura nande yego mama ndagufashe ubwo uri kuvugana na mama wawe ingezi uri kuvugana na mama aho ngaho mama wanjye ndagufashe karizana telefone yawe turebe ndekura kari ntukura nubwo nsumba ariko telefone yanjye urayibaza iki wowe fone yanjye igutwaye iki buriya nayifata nkayirenza ntunkoreho ntunzamuye dayimoni ako babivuze ukuri koko mpana abatindi baragwe niko urinda wigira inshuti yanjye ukaza unsuruje kunyiba ikariso ngo bigende bite ikariso iriya myenda y'amakariso sindayashaka ngo nyimaze iki ariko se niko ko mbona ufite n'ikibuno kinini ko oya winiga cyangwa njye se nyuma amagare ba sekretari abazi banakujyana sibyo reba inyuma turebe ko ikariso yanjye yanagukwiye nkaho wayibaga niko ushaka kundoga ushaka iki kukuroga none nkurogaho iki ufite iki nakurogaho wowe rwose ariko se akantu nkawe wewe ngushaka nakwica ubundi ugapfa ntabwo nakuroga nkuzize iki se ariko se ubundi hari ukunyica kurenze kuza ukanyiba ikariso wari uzi ko uriya mwana atakubona haki iyo kariso uravuga koko waneka nkubwire uretse kara kana kanyu ako nawe wari ugambiriye washaka kumbwira ikintu wari ugambiriye ujya kunyiba iriya kariso koko ariko se ngaho reka nkubwire okay reka nshurure koko winyita shiri wawe sibyo wani mutoni wani ko turi inshuti kwese uri ku unyigireho inshuti ushaka ukuntu nkugirira icyizere ujye wijishwa mu rugo bipitabijwe ndagukome uhora uza
kuba ufite tageti yo kunyiba ikariso kugira ugende udoge ariko se mwa uramushera nkunda ubundi iyo umbwira ko umukunda ukareka ku mutwe ariko wani ngo mukunde ngoreka ko abaza umunga niko wamutwaye neza uvugisha ukuri ikariso wahitaye kwa karagahabara ka kagahungu wajya utaye ikariso ngo nyarayikwiye nakubwiye ko maze iminsi narabuze ikariso karakana cyo kirambwira ngo kabonye yitwa ndamuhakanya ndavuga ati ntibikunda ikarisange waba uyijyanye katura kutayambaye hakwagice muto nagukubita regura navuga useka nangwa nani sono ufite manu kunyambika ubusa wowe ngo ni ikariso ubundi ujyambaye ikariso do nta niyo kambaye mvara nkubwire mutoni twumvikane ureke uriya muhungu uramukunda muguhaho kugira ngo umundogere oya tuvugishe ukuri ngenda namukurekera ndabona ndi umukobwa mwiza urabona do sibyo abatonze umurongo baby uri umukobwa mwiza turanaresha okay riri ndashya nta kintu uri inzobe ryisuko yego mwana kakabiri kacu niko kagezwe ariko by the ibyo tubireke nta kubireka umva muto ko reka nkubwire uriya muhungu nimba umukunda reka ngiye muguhereze ariko mama horo ume n'agahenge ndakwiyamye ntabwo nshuri kumuvugisha njyewe navuganaga na mama wanjye washano ni utajya kandi wumva nabi mutoni uruzi ko ndi gifa amatwi namubwiraga ko kamutumira akana keza aho fanzora akazi mutugeraho reka nkubwire kari mu byo ukinana byose sibyo ngenda kubwira ikariso yanjye nutayigarura uryenye ngaruki nkora iki nkubwira kandi uryenye kari ushaka kuma gahenge ushaka ikariso yawe ushaka ikariso yawe unyikoreshwa ngwi ikariso yawe tuvugana utankora kari ariko kari reka nkubwire ugera kunyijyana ikariso ugera no kuza umuhohotera none uri kunsekera ngo nakwibye ikariso reka nkubwire abantu iwanyu ndabizi mugira imbaraga wingirira nawe muri uyu muhanda umenye ko ndi umwari umwari nyabaki garura ikariso yanjye wajyanye ku muhanda nkamaga kabwa kakabona ukuntu mutware n'uruzi karindagira wandaye washana none ko gatumba gaturika gasakira ukuzimu iki gapfe nabi ntumbira kuntu kameze yagira ngo ni inture gapfa none aha ngaha karindagira wandaye none nzakwica buretse ndaje no nkugire mu bapfumu bagupfumurire bakwica upfire rimwe